Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze. Uyu ni wa mwanya twabageneye wo kugenda tubasobanurira amazina atandukanye, aho uyu munsi twabageneye kubasobanurira izina Emmanuel ndetse n'izina Emmanuella. Emmanuel ni izina bita umwana w'umuhungu, naho Emmanuella akaba ari izina bita umwana w'umukobwa. Tudatinze rero reka duhere ku izina Emmanuel. Emmanuel ni izina rihabwa umwana w'umuhungu ngo rifite inkomoko mu Giheburayo ngo ku izina Emmanuel ngo risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Tugiye gato mu byanditswe bya kera, iri zina ngo rizwi cyane muri Bibiliya, aho mu isezerano rya kera Yosefu yabwiwe kwita umwana wa Mariya azabyara izina Emmanuel. Ngo hari n'aho uzasanga bandika Emmanuel, n'aho uzasanga bandika izina Emmanuel. Emmanuel ngo ni umuntu urangwa n'ubwitonzi, akaba acecetse cyane, gakunda gutembera ahantu hanyuranye ngo kandi nyaburanga, ngakora ibintu yitonze, ngo ntabwo ahubuka ngo cyangwa ngo agire umuvuduko, ngakora kimwe ku kindi ngo kandi yitonze, cyarangira kagatangira ikindi. Emmanuel ni wa muntu ubona ibintu mbere y'uko biba, ngo yifitemo kureba kure, ngo ni umuntu ucisha make ariko uzi kuganira, ngo ushobora gutekereza ko atazi muri we kuvuga ngo cyane, ariko ngo muri we ngo aba ari intyoza, ngo nubwo atabigaragaza inyuma. Ngo ni umuntu utagendera ku muco, icyo abona cyose ari ngombwa kuri we aragikora, ngo atitaye kuri za kirazira. Emmanuel ngo ni umuntu utibabarira, ngo iyo yakoze ikosa ngo aba yumva ngo muri we yahemutse, ngo bikamushavuza, ngo ariko ngo Emmanuel ngo ntabwo ari shyashya, ngo nubwo ngo yitonda, ngo ariko ngo agira kwikunda cyane, ngo arikubira, ngo kandi ngo muri we agira ishyari. Mu rukundo ngo yitwara neza, ngo aba birimo rwose, ngo kandi ashimisha inshuti ye ku buryo bushoboka, ngo yishimira ubuzima abayemo bwose uko bwaba bumeze kose. Emmanuel ni umuntu utazi guhisha amarangamutima ye, ngo kandi ngo yumva ari uko byakagombye kugenda, ngo ni umuntu ureba kure, ngo kandi w'umuhanga, ngo gukora ubucuruzi ngo burya biramuhira, ngo muri we ngo burya ntago ajya apfa no guhomba. Ngibyo bimwe mu biranga izina Emmanuel, akaba ari izina bita umwana w'umuhungu. Nk'uko twabibabwiye, reka dukomereze ku izina Emmanuella. Emmanuella ngo ni izina ngo rikomoka ku rurimi rw'Igiheburayo, ngo naryo rikaba risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Ngo ba Emmanuella ngo ni abakozi cyane, ngo bakunda umurimo, ngo bakunda ibintu bigiye kuri gahunda, ngo muri bo usanga bamenyera vuba, ngo kubwo kubana n'abantu batandukanye. Ngo
muri bo ngo bagira umutima ukunda, ngo kandi ikindi ngo bagira umuhate n'ubushake bwo kumenya ikintu, ngo bagira amatsiko ngo ndetse n'amarangamutima yabo bakunda kuyagaragaza. Ngibyo bimwe mu biranga izina Emmanuella, akaba ari izina bita umwana w'umukobwa. Iyi ni Trading News Intermedia, aho tugenda tubasobanurira amazina atandukanye. Uyu munsi tukaba twabasobanuriye izina Emmanuel ndetse n'izina Emmanuella. Ndagushimiye wowe ubana natwe ibihe byose, kandi nawe niba ari kukitwumva turagusaba gukora subscribe kugira ngo tujye tubasha gusangira byinshi twabateguriye hano kuri Trading News Intermedia. Turabashimiye, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muri hose.